kugeza ibihe ibintu byose bizaba restore, kugeza igihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Mose yaravuze ati umwami Imana izahagurukiza umuhanuzi umeze nkanjye muri bene wanyu aba ari we umeze nkanjye. Mose yaravuze ati umwami Imana izahagurukiza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanjye, nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose. Aho hari isomo tuhabonye, ijuru rizagumana Yesu kugeza igihe ibintu bingahe byose. Ibintu byose ni bingahe? Imashini zibara ntizishobora kubara ibintu byose, ariko icy'ingenzi icya nyuma kizakurwaho byose bikaba biratunganye. Ibyahishuwe 20, ibyahishuwe 20, umwanzi wanyu muzakurwaho n'urupfu. Ibyahishuwe 20 ku 14, ibyahishuwe 20 yaba nafite umwanya mu masomo hose. Ibyahishuwe 20:6, ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi n'uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo. Hariho urupfu rwa mbere n'urupfu rwa kabiri. Urupfu rwa kabiri ni ibyahishuwe 21:8 fere kuri 6 naho, kandi ati birarangiye. Ibyahishuwe 21:6, kandi ati birarangiye, ninjye Alpha na Omega. Aho haranditse ngo ninjye A nkaba na O, ariko O ya Omega mu kigiriki ni wa. Ninjye A nkaba na O. Ibyahishuwe 21:6, kandi ati birarangiye, ninjye Alpha nkaba na Omega, itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko ry'amazi y'ubugingo, unesha azaragwa byose, naje nzaba Imana ye nawe abe umwana wanjye. Ku 9 no ku 8, ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuko, ari rwo rupfu rwa kabiri. Umugabane n'umuzuko ari rwo rupfu rwa kabiri. 20:14, urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro ni rwo rupfu rwa kabiri, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Inyanja yaka umuriro ni urupfu rwa kabiri. Imana ihumugisha ijambo ryayo mu bugingo bwacu, kandi Imana itwemereye kurisobanukirwa. Mu izina ry'iteka ry'ubwiza ry'Umwami Yesu Kristo, amen kandi amen. Rero twumvishe mbere aya magambo y'umugabane w'ijambo yarimo asomwa na mwene data Perezi Binyamini. Atubwiye hejuru ya restauration y'urubyaro rw'inzoka. Mwebwe abanditsi mujye mwandika ingingo ya mbere ya kabiri cyangwa se points mu byanditse, kuko ni amasomo akomeye cyane, bibaye ngombwa mu bishyire no kuri projecteur. Uburyo abantu babyawe, Bibiliya ikabita ngo ni abakomoka ku rubyaro rw'inzoka, ya yindi yoheje Eva akabyara Kayini. Biriya biremwa bimeze nk'abantu byavumwe ari uko byoheje Eva akarya kuri cya giti babujijwe. Inzoka mbere y'uko zibabwaho no kugushishano ngo shitani zinjiremo, ntizari zivumye. Mbere y'uko Adamu agera ku isi, ntaragera mu gitabo cy'itangiriro, mwumvise ko Benja tubwiye ngo zizaba restore. Uwanyu ukomoka muri aho ni Antikristo. Mwandike ngo urubyaro rw'inzoka ruzaba restore. Byanditse muri Yeremiya 31:27 ko
igihano zahawe zikaba zitakibasha kugenda ngo zivuge, kuko mbere y'uko zikatirwa zarazaga zikavugana na Eva zikamubwira ngo koko ibyo bintu mwaba bibujijwe. Ni ukuvuga ngo zari zifite ubushobozi bwo gukominiketinga n'abantu, zanditse mu gitabo cy'Itangiriro. Ariko isomo ushaka kuvuga aho ngaho ni irihe? Ni uko zizaba restore nazo. Tumaze kubyumva muri za minota 9 nako twarimo tubitega amatwi. Imana itwemerere tuzabisobanukirwe. Adamu agera ku isi, Adamu nawe yahinduriwe amazina kabiri, kuko yabaye mu birere, yabayeho mu buryo butandukanye bubiri. Niyo mpamvu abaheburayo bagira kalendari ebyiri. Kalendari ya mbere y'abaheburayo ni y'uburyo bw'umubiri bayita ko ari iya leta. Umwaka wabo utangira ku matariki ya Adamu cya kibumbano cy'Imana yabumbye cyatangiye kugenderaho, kuko Imana yabumbye kiriya kibumbano bigira iminsi gihagaze. Umunsi kiriya kibumbano cyabumbwe cyari kibaye ubugingo buzima, umuntu muzima, bakavuga ngo naho niho amatariki atangirira, niwo munsi Adamu yabayeho ari umuntu. Naho umwaka w'abaheburayo utangirira hagati y'ukwezi kwa 9 n'ukwezi kwa 10 kuri kalendari y'Abaroma. Noneho bakagira kalendari ya kabiri. Hari igihe Adamu yabayeho mu buryo bw'umwuka. Noneho mu giheburayo hariho Adama na Adamu. Igiheburayo gifite amagambo arenze 1000 ahuye n'Igiswahili, kikagira amagambo arenze 500 ahuye 100% n'ururimi rwacu, kuko turi bisigisigi ntabwo turi kure yabo. Iyo abantu baturanye n'igihugu gikomeye, ibihugu biri aho hafi bigenda bitira amagambo yayo, babitaremo zamplite. Noneho rero cya gihe Adamu yabayeho mu isi y'umwuka, icyo gihe agira izina yaragira, n'igihe yabayeho muri iyo si y'umwuka bagira kalendari y'icyo gihe. Noneho nibwo ayo matariki n'Imana yamanuyeho amategeko 10 kuri Sinayi. Ayo matariki nayo matariki agenda akaba ku munsi mukuru wa Pentekoste. Adamu rero witaka, iyo bavuga Adama mu Giswahili damu bivuga amaraso. Rero bine Adamu ni ukuvuga ngo ukomoka ku muntu w'inyama, ariko Adamu yigeze kuba hari umwuka. Mbere y'uko rero Adamu abaho mu isi yo kugira damu amaraso, aha ku isi habagaho ibiremwa abantu bivuga bigenda, nibyo Shitani yoheje ibivugiramo, yitiza amaguru yabyo. Shitani yitiza umubiri w'ibyo biremwa, birazariza kuganiriza Eva kwica ijambo ry'Imana. Urubyaro rw'ibyo biremwa bya bindi byoheje Eva, uwanyuma abona abakorerwa muri Shitani buri gihe. Uwanyuma uwo Shitani zinjiramo kwa kundi yinjiye muri sekuru wa wundi woheje Eva ni Antikristo. Abo bantu rero Kayini atanga ubuhamya muri Bibiliya ko babaho, yanabwiye Imana ko bazamwica nibamubona. Itangiriro 4. Kayini abwira Imana ngo bagiye igihano gikomeye, dore wanyirukanye. Umuntu wa mbere wirukanwe muri Edeni ya Adamu yirukanwe mu ngobyi ya Edeni. Ijambo ry'Ikinyarwanda ryitwa ingobyi ya Edeni mu rurimi mwakumva mwewe. Adamu yari perezida w'igihugu cyitwa Edeni. Edeni ikagira kapitale yitwa ingobyi y'igihugu cyitwa Edeni. N'ubu Adamu amaze kwifatikanya na Eva bacumuye, Imana imukura muri kapitale ahitwa mu ngobyi ya Edeni, asubira mu cyaro aho yari yakometse mu kigugu, mu ahantu hari umwobo Adamu Imana yinjiye mu itaka rimubumbamo ajya guhingayo. Imana ngo yirukana Adamu mu ngobyi ya Edeni, ahungira mu burasirazuba bw'icyo gihugu cyitwa Edeni, ajya guhinga aho yakomotse, ava ahantu yari umwami, yatakaje autorite. Imana imutora muri perezidanse yitwa ingobyi ya Edeni. Kayini nawe amaze kwica Abeli, none Imana imukura muri cya gihugu cyose cyitwa Edeni. Icyo gihe habagaho ibihugu bibiri. Igihugu cya mbere cyari igihugu cy'abantu bitwa Abanodi. Nuko ngo Kayini ajya mu gihugu cy'Abanodi ashakirayo abagore, mbere agihaguruka yirukana mu gihugu cya Adamu cy'umuyobozi Adamu umugabo wa Eva. Kayini abwira Imana ngo irzerekeye kuri Kayini itangira igice cya 4.
abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita kuri abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri kayini n'ituro rye. Kayini ararakara. Hepfo 8, Kayini abwira Uwiteka, umunani, Kayini abwira abeli murumuna we, kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira abeli murumuna we aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati, abeli murumuna wawe ari hehe? Ndashaka ahantu kuri 13. Kayini abwira Uwiteka ati, igihano umpanye, ngeze 12, nuhinga ubutaka. Imana irimo irahana Kayini, nuhinga ubutaka kuri 11, noneho uri ikivume, ubutaka bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe, ukuboko kwawe kwavushije ya maraso, ukuboko kwa Kayini kwavushije. Nuhinga ubutaka uhereye none ntibuza kwerera umweru wabwo, uzaba igicamuke, uzaba n'inzererezi mu isi. Kayini abwira Uwiteka ati, igihano mpamye kiri cyo nakwihanganira, dore unyirukanye, dore uyu munsi none haruguru igihano mpaye kiruta icyo nakwihanganira, dore unyirukanye uyu munsi ku butaka no mu maso hawe. Kayini Imana yabwira ngo mvibere, kuko muri Edeni aho Adamu yaratuye hari muri presence y'Imana. Imana imwirukana rero imbere yayo, no mu maso hawe, dore unyirukanye uyu munsi ku butaka no mu maso hawe. Nzahahishwa, nzaba igicamuke n'inzererezi mu isi, kandi uzabona wese azanyica. Kayini amaze kwica rero afite ubwoba ko bazamwica, aravuga ati ubu nguyu aha iriya ngiye kujya bazanyica. Imana imuhomaho ikintu, Imana imushyiraho ikimenyetso gituma ngo umuntu azaza amubona abone ko Imana imushyiraho sinye batazamwica. Ku 15 haruguru Kayini afite ngo uzabona wese azanyica. Uwiteka abwira Kayini ati, nicyo gituma uwica Kayini azahorerwa 7, kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatagira umubona akamwica. Yarahari. Noneho biranditse Kayini aragenda ajya mu gihugu cy'urubyaro rwa Kayini, nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka atura mu gihugu cy'Inodi, mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni, hatari kure y'i Roma. Mu maraso wa Kayini bwa nyuma, kuko abeli yashushanyaga Kristo, mwene wabo wa Kayini wa nyuma niwe uzaba antikirisitu. Shitani ikamwinjiramo mu mwuzuro agahangana na Kristo, nka kurya mu maraso y'ubwo bwoko bwishe abeli bajije abeli yokamana. Antikristo nawe azaziza abandi bantu bari mu murongo wa Adamu mu buryo bw'iyobokamana, bari mu ruhande rwemewe. Hazabaho akababaro gakomeye cyane. Ariko ba bantu inzoka yitije umubiri wabo, mugomba kumenya rino somo, mugarisoma mu ndimi zitandukanye muri Yeremiya, bazaba restore. Aribyo twari tumaze kumva mu kanya. Restauration totale, ibintu bizasubizwa uko byahozwe byose mu mwuzuro ryari. Ibintu byahungabanye ryari kuva umunsi urupfu rwinshi. Urupfu nirwo rwazanye ibibi byose uko bigenda byiyongera. Urupfu nirwo rwagiye ruhungabanya, ruhindagura ibintu, rwica abantu, rwica ibihugu, rwica ibimera, rwica ibidukikije. Ibyo bintu byose byahungabanyijwe bitarongera kandi ngo bisubizwe uko byari bimeze mbere y'uko urupfu ruza. Yesu azaguma mu ijuru, ntazaza byose bitaratunganywa. Icyanyuma kizakurwaho byose bigatunganywa n'iki? Umwanzi wa nyuma uzakurwaho n'iki? Ninde? N'urupfu. Urupfu azajyana na kuzimu. Kuzimu si umwobo. Urupfu si malariya, si mugiga, si furewo, si purege.
ibi bintu byose byica abantu ni ibikoresho by'urupfu, naho urupfu ni ikintu kibaho nacyo kimeze nk'umuntu. ngo nuko rupfu hamwe na kuzimu barafata. Rupfu na kuzimu, kuzimu ntabwo ari umwobo. Urupfu ni ikintu kihaba giteza urupfu. Rupfu nawe azapfa. Umwanzi wanyu uzakurwaho ni urupfu. Ibyahishura na 20. Nuko rupfu na kuzimu barafatwa, bombi bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Ku bijyanye n'umuriro, hariho umuriro wa mbere uzatwika abantu hagashira umubiri, hakabaho n'umuriro uzatwika imyuka nayo igashira. Ubitwitse byombi ntibishirira rimwe. Iyo batwitse umubiri, ubushyuhe bukazamuka kuri degere Celsius 400, umubiri urahonyoka ugashirira ukaba ivu. Rya vu barifata baryongera mu itanura mu wundi muriro mwinshi wazamuriwe degere, umubiri ugashira hagasigara umwuka n'ubugingo. None iyo bavuga ngo urupfu rwa kabiri, umuriro wa mbere wica umuntu w'inyuma, uriya mubiri wa kabiri wica imyuka y'aba bantu. Ariko noneho ya myuka nayo igira imyaka itwikwa mu muriro utari uwo uyu abantu bacana bazi ko ari umuriro, mu muriro w'umuhandi hantu habaho uyu wa ku isi. Ibirunga bicanwa biva ku birometero 15 byo mu kuzimu bishyushye 6,000 degere Celsius. Maguma y'ibirunga igeza ku 6,000, munsi yayo igira ubushobozi bw'ibihumbi 15. Aho ni hasi ni ubukonje bukabije ntibwatwika esprit. Noneho umwuka uzatwikwa n'umuriro wo mu yindi degere no mu yindi dimension, niwo uzashugatwikwa n'urupfu rwa kabiri. Noneho na shitani na rupfu na kuzimu bazashyana muri uwo muriro wundi. Ariko uzazima. Ikintu cyose kitari cy'iteka ntikizabaho iteka ryose. Muri Matayo haranditse ngo umuriro waremewe shitani n'abamarayika babaye barebere muri guverinoma yo mu ijuru. Umuriro wararemwe, nyuma ugira komansema. Uriya muriro ugiriye watangiye kubaho. Shitani kiri rushofero ntiwabagaho. Shitani itari gomeka mu ijuru ntabwo habagaho dimension yitwa hero. Ibyo basobanuye ngo ni ikuzimu. Aho hantu shitani yahariwe n'Imana ubuhungiro ikuwe mu ijuru, haremwe nyuma. Shitani kiri rushofero ntihabaho. Noneho shitani n'abantu bagiye ikoresha bazagenda bashya, imyuka yabo yemereze gushya no gushyira bishingiye ku bugome n'ibibi bakoze. Noneho abakoze ibibi bikeya bashye bahabwe gushya imyaka miliyari, kuko ari miliyari hejuru ya za miliyari, ugeretseho za miliyari hejuru ku mibare abantu batabara, bananirwa kubibara bakabizita iteka. Ariko shitani kasigara aho hirya hagasigaraho na Kayini, hagasigaraho na Yuda na Antikristo bakoze ibibi byose. Abangaba bakoze bikeya bazahabwa gusha bagashira vuba. None uko bagenda bashyira hasi, Farawo nawe azasigara mu banyuma n'abatugiriye nabi bose. Ariko bavuke bashire nyuma, shitani na Kayini basigare mu bonyine. Noneho bahabwe gusha iyindi myaka itabarwa n'ibyuma bibaho, itabarwa n'umutwe w'umuntu. Imana yonyine niyo izi kwibara, kuko shitani yemerewe kuba mu muriro igihe ridashira. Yavuga ko ari Imana nayo aho ngaho, ndetse yakwizamura mirangi ikavuga ko ari Uwiteka mu muriro. Imana rero ntishaka ko hari umuntu bazasanga iryo zina ry'Uwiteka. Icyama bikaba vuba nako byatangiye kuba.
noneho rero ubwo rero tuzareba iryo somo, umuriro, urupfu rwa mbere n'urupfu rwa kabiri ni ibiki. Umuriro wa mbere muri Matayo 25, ingozi z'ibibi, Maraki 4, abibone bose n'ingozi z'ibibi bazabibishingwe, nitugaruka mu ngoma y'imyaka 1000 tubakandagire babivu munsi y'ibirenge byacu. Aho ngaho ni intambara gatatu y'isi. Uwo ni umuriro w'isasu rya kirimbuzi uzaba ejo bundi tukiri ku isi muri kino gihe, bizatangira duhari. Ubwo ni urupfu rwa mbere. Naho urupfu rwa kabiri na urupfu rwa esprit rwa inyanja yaka umuriro bizaba ryari. Umuriro wa mbere uzasiga ingozi z'ibibi, abantu bamwe bagasigaraho. Ni ukuvuga ngo aho ni muri Matayo mu ntambara gatatu y'isi, ku iherezo ry'ikinyagihumbi cya gatandatu, Matayo 17. Noneho ibindi bizaba ku mpera y'imyaka 1000, ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya 8 gitangiye. Harimo 8 w'igisekuru, hakabaho n'8 w'ikinyagihumbi. Ayo ni amasomo rero tuziga. Umuriro wa mbere uzatwika ingozi z'ibibi mu ntambara gatatu y'isi, n'umuriro uzatwika shitani n'abagizi ba nabi na antikristo umuhanuzi w'ikinyoma, urupfu rwa kabiri. Rero restauration mwayibonye muri Yeremiya, urubyaro rw'inzoka, Yeremiya 31:27. Bariya abantu Adamu yasanze ku isi bameze nk'abantu ariko atari abantu, kuko iyo umuntu adafite umwuka wera n'ubumana muri we bavuga ko ari inyamaswa muntu. Niyo mpamvu bavuga ngo inyamaswa yari ikiremwa gifite ubwenge bwinshi, yaje kuba igikururuka hasi. Rero ijuru rizagumana Yesu kugeza igihe ibintu byose bizatungana. Noneho baravuga ngo mwiyeze hari igihe yaje ejo ntazaza. Yesu azaza ryari? Ibyakozwe n'intumwa 3:21-22. Ijuru rizamugumana. Mwareba Bibiliya mugashira hariya mukacaho umurongo. Ijuru rizagumana Yesu kugeza igihe ibintu byose bidakwiye bizaba byakuweho. Mu ngoma y'imyaka 1000 shitani izaba igihari. Mu ngoma y'imyaka 1000 muri iki kinyagihumbi cya karindwi tumaze kubara mu myaka 21 muri kalendari y'Abaroma, iki kinyagihumbi cya karindwi turimo aricyo kizagenda kigakomeza akaba ari ngoma y'imyaka 1000 ya Mesiya. Shitani izaba ihari ariko ifunze ihari. Noneho abantu bari mu bwami bwa Mesiya mu bindi bihugu bitandukanye byiyunze n'ubwami bwa Mesiya, abantu bazajya bapfa. Niho basomeye Pasiteri wacu Bendi muri Yesaya havuga ngo umwana cyangwa inda yavuyemo umuntu azaza akenyuka apfe, bavuge ngo yapfuye nk'umwana agejeje imyaka 120. Ni ukuvuga ngo mu ngoma ya Mesiya, ingoma y'imyaka 1000 y'amahoro, abantu bazaba bagipfa. Mu gihe cyose urupfu rwihariye rero nta Yesu waza. None ko yavuze ngo mwitegura umwana w'umuntu agiye kuza. Umwana w'umuntu Yesu yavugaga muri Bibiliya mu gitabo cya Matayo, Mariko, Luka, Yohana. Yesu yavuze ngo umwana w'umuntu azaza, ntabwo yavuze ngo ni jewe Yesu uzaza. Muri Bibiliya hagaragara ahantu 8 hatandukanye havuga inshuro Yesu yaje azaza hano ku isi nyuma ya Pentekoste. Kuri Pentekoste ni Yesu waje umwuka wera, tuzabasiga nk'imfubyi nzazaho muri n'igiteze ku munsi wa Pentekoste ni Yesu umwuka wera. Hanyuma Yesu agenda kuguma mu ijuru, aherayo yaraje ahura na Pawulo. Icyo gihe yaje se Pawulo n'abaje se Yesu yaje kurandenganiriza iki? Abonye inkingi y'umuriro. Sawuli urandenganiriza iki? Yari yiziye aramaze Yesu urinde ndi Yesu urenganya. Ubwo Yesu yari yaje ariko aje gucyaha Pawulo, ataje kwima ingoma. None nizuzima ingoma ni Yesu muri Mesiya. Mesiya ninde? Luka 1 azima ingoma ku ngero ya sekuruza Dawidi, aba umwami muri Isirayeli kugeza iteka ryose. Umuhanuzi umeze nka Mose. Umuhanuzi niwe Abayuda bategereje ko azaba ari Mesiya witera ku ntebe y'Imana yo ku isi, Yesu akaguma ku ntebe y'Imana yo mu ijuru. Hagasohora ijambo rivuga ngo data wa twese uri mu ijuru, ku ntebe yawe yo mu ijuru ibiriyo, ubushake bwawe bwo mu ijuru bujye mubana ku bwami bwa ku isi. Nimusoma mu ngoma mugasoma mu gitabo cy'abami haranditse ngo nuko Dawidi avuyeho yimika umuhungu we Salomo yicara ku ntebe y'Uwiteka ku isi. Ubwami bwa Dawidi, intebe y'ubwami ya Dawidi yo ku isi ni intebe y'Uwiteka. N'ubwo Yesu rero kuko azaba ari mu ijuru, kuko yanesheje hano ku isi, akanesha urupfu,
arazamurwa akajya mu ijuru, yahise ajya kwicara ku ntebe ya se yo mu ijuru. Noneho Yesu atanga itangazo, namwe abariyo basigaye muri mwebwe hazabonye ko muzanesha, ntabwo azaza kunziga ku ntebe ya data, we azicarana nanjye ku ntebe ya Yesu. Intebe ya Yesu ni intebe ya Dawidi. Yesu azaba yicaye ku ntebe ya se yo mu ijuru, umuzanesha wo ku isi, umuntu w'umuyuda kandi niwe Mesiya. Hasohora ijambo rivuga ngo ubwami bwawe buzi hano ku isi. Donc sisiteme y'imitegekere yo mu ijuru izaba hano ku isi, ariko habaye umwami w'abayuda utegetse ku isi muri Isirayeli mu kinyagihumbi cya karindwi. Yesu akiri mu ijuru. Yesu azava mu ijuru ryayo, ijuru rizamugumana. Ibyakozwe n'intumwa 3:20, ijuru rizagumana Yesu kugeza mu Zahishuri 21. Mu Zahishuri 21, Ibizahishuri 21 haravuga ngo noneho 21 ijuru rya mbere rivaho, isi ya mbere ivaho, hagiye gutangira ikindi kinyagihumbi cya 8. Noneho mbona ya ntebe y'Imana yo mu ijuru, yicayeho ni Yesu mu kinyagihumbi cya 8. Iramanuka irazihura n'inzira ya Yesu yo ku isi, ziba zibayemo. Ariko muri kino gihe no mu kinyagihumbi kizaza hagomba kuboneka umuntu uzanesha. Yanesha akicara ku ntebe ya Yesu y'ubwami, akicara naho na Yesu. Ubu ngubu yavuze ngo nanesha nzamuha inyenyeri y'umuturuturu. Inyenyeri y'umuturuturu ni iki? Ni Yesu, ni umwuka wera. Ubunesha azahabwa iki? Azahabwa umwuka wera Kristo. Ahinduka iki? Umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu na Yesu ku isi yari umwana w'umuntu, na Ezekiyeli yari umwana w'umuntu. Ariko hazaza umuhanuzi, umuntu umeze nka Mose, umeze nka Yesu. Ntabwo yari ameze nka Mose. Mose yari yawe n'umugabo n'umugore bitwa nde? Amurani na Yekobedi. Yesu ntabwo hari umugabo wo ku isi wamubyaye. Hagomba kuza umuntu uvuka kuko Mose yavutse. Imana izabagukiza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nka Mose. Mose mbere yuko umukobwa wa Farawo amwita Mosheshi, mbere yuko amwita Mose, nyina hari izina yamwitaga amezi 3 yose atimuhishe. Nta n'umwe warirota, nta n'umurizi. Ibintu bibiri abanyamahanga badashobora kwemererwa no gutekereza. Ntawe uzugera umenya ikashi Imana yakwise kuri ikayi. Hari n'ubwo babirate ntibazamenya n'izina Mose yitwaga ataragera mu kizake cya Farawo. Ariko nyina yari arize na se yari arize, bararimwitaga. Abayuda bita umwana agize iminsi 8. Yavuye mu nzu ya se na nyina afite amezi 3. Bibiliya tubwira ngo nuko amezi 3 ashitse bananirwa kumuhisha. Farawo arimo amushakisha ngo amwice. Imana ibwira Amurani boha igiseke umujugunye mu mazi, kuko ntabwo kibashije kumuhisha. Aragenda muri cya giseke, ageze kwa Farawo, umukobwa wa Farawo aramutora, ahita avuga ngo nitoreye umwana mwise Mose, ariko ntabwo ariko nyina amwitaga. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo hazaza afite izina rishya. Ninde warimenya? Nta munyamahanga n'umwe, nta muvugabutumwa n'umwe, nta muhetsi n'umwingizi n'umwe ushobora nibura kuvuga mu bwonko bwe no mu bwenge bwe ngo Mana ndaje ngo mbishurire izina rya Yesu rishya. Ntiyemerewe gutekereza, ntabwo yemerewe ko no kuhakora. Ariko uzanesha mu itorero ry'Umwami Yesu Kristo azamuha ibuye ryanditseho, akabuye kanditseho izina rishya rya Yesu, akabuye kanditsweho iryo zina. Nta muntu n'umwe uzarimenya keretse gusa urihawe. Ariko urihawe nawe ariko eretse waribona. Ndetse Yesu yagira mu Zahishuri 3 aratubwira ngo nzarimwandikaho kubera ko ari byiza cyane. Yesu aravuga ngo unesha iryo zina azahabwa nawe rizabirike hamwe na bagenzi be.
abivuga mu rurimi, nzamwandikaho izina rya data, mwandikeho izina ryanjye, mwandikeho n'izina ry'ururembo rushya Yerusalemu izamanuka ivuye mu ijuru. Yerusalemu izamanuka ivuye mu ijuru ni iki? Ni itorero ry'umwami Yesu Kristo. Abo nabo bazarihabwa. None bizaguma mu nyuguti gusa kugeza ryari? Bizaguma mu nyuguti kugeza ryari? Uyu munsi wa none ntabwo abantu bari ku isi bazi ko byasohoye, bategereje mu nzira bwihuse. Intore zatoranyijwe nka Mariya. Abandi ku bwa Yesaya bari barabwiye umwana uzavuka azitwa Emmanuel, umwana uzavuka azitwa umujyanama, umwana uzavuka azitwa Imana ikomeye, umwana uzavuka azitwa igitangaza. Nayo mazina rusange bahawe, Imana irabihorera ku bwa Yesaya. Hashize imyaka 700 uwo bireba bigiye kuba, Mariya we, wowe umwana uzamwite Yesu, kuko muri iryo zina niwe amahanga azakizwa. Nubwo abandi bari bategereje ngo hazaza Emmanuel, barategereje ngo hazaza kuko Yesaya yavuze, ngo duha umwana w'umuhungu, umwana w'umuhungu aravutse hatari imyaka 700 ko ataravuka. Noneho igihe gishyitse mu kwezi kwa gatandatu, ushingiye ku nda Elizabeth agiranye amezi 6, marayika Gaburiyeli hashize amezi 6 avuye kubwira Elizabeth ko azatwita. Mariya ahabwa ayo makuru nawe aratwita. Noneho Mariya aranezerwa kuva umwanya Gaburiyeli yamubwiye iryo jambo, imbuto yahise yireba muri we, kuko uwo mwanya yahise ajya kwa nyina wabo mukuru, kari agakobwa gafite imyaka 18, karimo karambagizwa n'umusaza wapfushije umugore witwa Yosefu. Bose bari abantu bavuka n'abaho ku cyaro kimwe. Ajya kureba umugore mukuru w'umukecuru ufite imyaka 60 witwa Elizabeth. Atarabimubwira Elizabeth ngo asuhuze Mariya, Elizabeth yumva vibration, arikanga n'umwana uri mu nda yaragize amezi 6. Yohana atinyagambura, na Yohana akangwa n'ijambo Mariya avuze. Umuntu wa mbere izina rya Yesu ryakoreye igitangaza, ryaneganije Yohana mu nda ya nyina yuzuye umwuka ataravuka ku mezi 6. Noneho Elizabeth aravuga ngo ndagiye kumwendurewe na ndi n'umwana wanjye. Mbega indamutso! Elizabeth na Mariya bamenya ko ubuhanuzi bwasohoye bukiri mu nda, abandi nta makuru bazi. Ariko marayika yashuje Mariya aramubwira ngo mu bagore bose bari ku isi urahirwa. Mariya arikanga nawe, mbega iyi ni indamutso isobanura iki? Mu bagore bose udahirwa? Yego, kuko Isirayeli yose yari itegereje wowe niwe uzamubyara. Habaga iyihe migenzo n'iyihe mihango muri Isirayeli Mariya atarafita Yesu? Buri murara imiryango yose 12 ya Isirayeli yohora ivuga ngo umukobwa wanjye azaba nyina w'umwami, bakabiki umukobwa mu nzugo zabyare Mesiya, agahunguka amenye yose agashira agakecuru agafata byaye. Hati imyaka 700 bararambirwa, baraheba barebe umuraro uzabyara Mesiya. Abo bakobwa bose bagiye bagumirirwa mu nzu z'iwabo, bakajingiramo ngo bazara Mesiya ntibamubyare, bashushanya amadini azagenda akiremera ububyutse. Mesiya agiye guturuka iwacu, Mesiya agiye kuzaho, idini rigakecuru rigahunguka amenye n'ubujutse bugashira, bagasigara gusa gutangira kubaka za farumasi, ibya Mesiya bakibagirwa. None utaza bita gutoranywa n'ijuru, ugendererwa na marayika. Imana mu gihe burayo ni Maleki, Meleki bivuga umwami. Noneho uwatumwe n'umwami niwo witwa Malaki, marayika. Nubwo intumwa ya Meleki, Meleki ni umwami, uwatumwe n'umwami witwa Malaki. Noneho marayika Imana yagukurwa akajya gutonesha, ntiyihagurukira bize kukureba, igutuma intumwa yawe yitwa marayika. Noneho abahanuzi bose w'isezerano rya kera bagendererwa na marayika. Marayika w'Uwiteka agendera Adamu, marayika w'Uwiteka agenderera Enoki, marayika w'Uwiteka agenderera Aburahamu, marayika w'Uwiteka agenderera Nowa, marayika w'Uwiteka agenderera Mose, marayika w'Uwiteka agenderera Gideyoni, marayika w'Uwiteka ahura na Yoshua. Ariko abanyamahanga kuko bagendererwa n'abazimu, abazimu bagendera abanyamahanga bakabita Imana mu ominiskiri, mu kinyarumwe kandi mu nyuguti ntoya. Umunyamahanga wese ngo Imana irambwiye, Imana irambwiye. Niyo mpamvu mu Bafilisitiya bagira imana zabo kuri isi. No mu Isirayeli Imana imwe iyo gutonesheje igutuma abamarayika. Noneho Mariya mu bakobwa bose bari mu Isirayeli mu miryango 12 abari ugendererwa na marayika. Bizora ishusho n'urugero
rw'ibyeshuri 22:16. Njyewe Yesu ntumye marayika abazagendererwa n'uwo marayika nyuma y'igihe gitoya, abaturanyi babo abagore batecuye nka Elizabeti, amadini ashaje nka Elizabeti, azagira uwo mukobwa muto, azagira abo bantu bagendewe nka Mariya bati, mu bagore bose urahirwa kuko bo bakiriye marayika. Bazavuga ngo mu madini yose murahirwa kuko mwakiriye marayika. Izayi 22:16 niho Yesu yivuze mu izina, aravuga ngo njyewe Yesu ntumye marayika. Ese marayika agendererwa nani? Agenderera nde? Abantu bose bagenderewe na marayika babaga bari kumwe n'abandi bantu ntibababone. Daniyeli aravuga ngo turi kugegeza Kikedari tubize iminsi dusenga, mbona abamarayika n'uhagaze hejuru y'amazi, ariko abo twari kumwe ntibamubona. Kandi twumva mu muntu uri kumwe n'abamarayika rekaga kandi atari bayagendereye. Igihe marayika yasanze Zakariya ku gicaniro yamwishyuranye mu hekaru, abari aho ngaho ntabwo bamubonye. Yesu imbere mu Izayi 22:16 haravuga ngo njyewe Yesu mfite marayika ushobora kubabwira iryo jambo neza, murahirwa. Abazabona uyu marayika bose barahirwa, ndetse n'abaturanyi babo bazavuga ngo muri abanyamahirwe muri iyi myaka twabarira ku ntoki, kuko marayika azatubwira ibiriho, ibirimo biba n'ibigiye kuba vuba bidatinze. Atubwire no kuza kwa kabiri kwa Kristo, atubwire n'izina rishya ryanditse ku ibuye no guhishurirwa, atwereke ko ryanditseho turibone, ari twigisha turimenye, hanyuma abahimba intunga zikomeye cyane. Imana idumurisha mu bugingo, Imana idumurisha mu mwuka, ikomeze twemerere gusobanukirwa.